Niba ari akazi njye akazi ndagafite, ahubwo niba utagashaka mbwira. Ejo umva ye baba. Ese Mukamusonera ese wanjye yapfuye? Matiya, Matiyasi, Matiya, umugabo ntarimora. Matiyasi, ngwino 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 tugende. Mukamusoni yapfuye, ngwino tugende tujye kumuvana hariya muri amuferege. Yapfuye yishwe n'iki? Ese Mukamusoni se umugore ko numva uri kubisubirishamo? Ngwino tugende, vayo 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 tugende. Ariko ushikanuza Mukamusoni uvuye hano mu kanya arapfuye, yishwe n'iki? Umubonye hese? Yavuye hano ryari? Yapfiriye he? Tugende, ari hirya, dore hirya hariya kuri kara kayira kava kwa Korode. Urumva muri wa muferege waho harya hepfo nyine hepfo hariya. Urumva hepfo yari amazu. Yapfuye. Ese ko ndikona nta kintu bikubwiye Matiya? Mukamusoni uvuye hano none. Tugende mukwereka. Nose kubizi hano hari undi Mukamusoni hari. Nguki? Ubwo wabona mushaka konjyana ngo munyambure nanjye cyangwa Matiya, shingiye kuntu mbona nta kintu bikubwiye. Uriya mugore niwe ho wamwishe. Ni gute nza nkubwira ngo umugore wawe yapfuye akaba ari njyewe uri kubwira nabi? Ahubwo si izo nkuru zikuye he? Oje tugende, vayo vayo. Izo nkuru uri. Ese ko ndikona ntabyo ushaka? Kumbura ntabyo ushaka. Tugende unyerekano yapfiriye. Tugende, vayo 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 twirukanke. Yapfuye. Ngwino ujya kureba ibi bintu ndareba kuntu nabisobanura, ariko ibintu nabisobanura ntabwo bishoboka. Reba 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 reba. Oya reba reba. Muri iki gitondo oya oya mwana yawe iki? Muri iki gitondo ni gute ngusanga mu rugo witurije utazana umugore wawe? Urabona atari mu nzira, urabona ataguye mu muferege. Uki wamuzanye hano mu muferege. Abagabo b'iki gihe barazwi. Ushobora kumwica ukawuzana kumujugunya hano kugira ubeshya ngo haremo. Hamagara ari wishe umugore wawe. None ataba wowe ngusanze hehe? None se niba usanze mu rugo nyine se kusanze mu rugo. Umva, hamagara wowe umubonye uvaye. Kuki? Umubonye. Ese ko wanyuzanga uri kubona ngiyi ntago ari inzira. Ibaze mana yanjye ubuso ndabigenza gute koko? Hamagara polisi. Niba koko udafite icyaha, hamagara. Haguye mu rugo. Urabona se yaguye mu rugo. Abagabo b'iki gihe barazwi. Sibyo? Wowe ushobora kumwica ukamuzana ukamujugunya ahangaha kugira ngo wivane mu cyaha cy'uko atari wamwishe. Yihamagare, hamagara polisi. Oui. Kudakoma nuko tumaranye umwanya. Ega tumaze umwanya munini turi kumwe. Buri munsi sinzi uko nabikubwira, mba numva urukundo rugenda rwiyongera ukajyana ubwo bwa mbere dutangiye. Neza rezajyana ubwo tugitangira urukundo kandi hashize igihe dukundana rwose. Sha ntago wabyumva. Nabaga nyine ndi mu rugo nigunze, ariko uyu munsi twumva ari wo munsi mwiza mfite. Sha nyine nanjye mba ndahaye ntagiye mu kazi. Uziri ngumba mfite iyo ndi mu rugo. Shana byinshi cyane. Ujya umbaza niba ndi mu rugo wizire mu rugo. Gusa na sister nuko yagiye ku kazi, ariko nawe iyo turi kumwe hano usanga nyine buri wese yibereye muri telefoni, uretse nawe tuganira gake kandi ko twese tudakunda kuvuga cyane. Uramvuga cyane hari iyo turi kumwe. Nta kundi nyine. Harya ubana na sister gusa? Ya, mbana na sister kwa ko ababyeyi bacu baba ahandi, kwa ko twashatse kuza kuba muri iyi nzu mu gihe itarazamo abantu. Aho bo baba mu rugo ariko tuba turi aha nyine tu. Okay. Ya. Sha ameze ate se sister wawe? Sister ameze neza, yabyutse mu gitondo ajya mu kazi. Kandi ubona amasaha amaze kwihuta, buriya nawe mu kanya araba ahageze aje muri pause. Okay. Ko numva bari kumpamagara se? Where is your call? Ndi kubona ari papa umpamagaye. Kamwitabe numve. Wi papa. Meze neza. Ngo nguki? Nta nza gukora iki se? Mbwira nyine habaye iki? Ntabwo ushaka kumbwira? Gute se udashaka kumbwira? Nanjye ntabwo naza utambwiye rero, ndaza uko umaze kumbwira. Yego. Ntabwo ndi buze utambwiye, banza umbwire icyabaye. Sawa rero ubwo niba udashaka kumbwira. Baby bite? Ntuzi ko papa ampamagara akambwira ntabwo ashaka kumbwira icyabaye. None papa niwe ubwira gutyo ntabwo umwitaba aguhamagaye. None wagira ngo mbigenze gute? None uramutse hagize ikibazo. Ntuzi ikibazo adashaka kuvuga kibaho? Oya, ntabwo ari uko wamubwira. Reka basi tugende tujye kumureba tugaruke. Subu. None se ko atari kumbwira, rega papa nawe afunga umutwe ubwo si yambwira ari kubiki. Ariko umubyeyi nta kibazo. Ntibabufunze wimwitabe nk'umwana ugenda umenya afite ikihe kibazo. Okay. Hari question irimo se? Nta kibazo. Basi ndaguherekeza ariko ugende tujye kureba papa ikibazo agize. Okay, chérie nyine reka mbanze njye guhindura imyenda. Mpindura imyenda nyine navuye mu rugo nambaye, urabizi ko atari naje nambaye. Yeah. Si yo ntambaye, iyo naje nambaye papa ntabwo abona neza. Birumvikana. Ntacyo, shaka uburyo uhindura vuba vuba tugende tumbe ikibazo papa wagize. Hanita bite? Kuri hano se? Amakuru yawe ni meza. Aba se bose ko bari hano? Nyine twaje kugusura. Nose kutajya gusa utambwiye byagenze gute? Nyine ikibazo cyavutse. Igiki? Hari ibyago wagize se waho n'ikihe kibazo mu rugo? Ubuse barahari? Ese kumba nta muntu uhari? Yagiye kwa muganga? Ngo iki? Ariko uri gukina filime. Uko ndi kubona ibintu uri gukora urusiriye ntabaye iki? Nyine papa wawe na papa wese yaguhamagaye. Nyine papa arampamagaye nanyise ngo nyine ndababongira ngo ni n'abashyitsi bari baje kundeba. Papa yagiye kwa muganga bajyanye mama yawe. Ngo iki? Ngo mama yagize ate? Ariko wasinze. Ntabwo nasinze. Ko nzi ko utanywa inzoga wabaye iki noneho? Wapi ntabwo bishoboka. Mama musize hano mu gitondo, ahubwo se bagiye he na papa? Kandi ndi kukubwira ahantu papa yagiye. Mama wawe bamusanze hariya muri ruhurura bamujyana kwa muganga. Papa rero niho asubiye. Oya urambeshya. Ngo ngwiki? Ihangane. Oya mama ntabwo yaba yapfuye. Ngo ngwiki mama yapfuye? Sha wasaze pe ntabwo ari byo. Oya ntabwo bishoboka. Ihangane. Urabizi ko najya nkunda kuza kukureba tutavuganye. Oya ntabwo nabyemera pe. Nta nubwo nabyumva mbabarira. Ntabwo nabyumvira ukumbeshya mama yaba yapfuye atari ko. Ese ko mbona uri seriye? Uzi ko utari no guseka? Ntabwo mama yaba yapfuye. Oya ntabwo mama yaba yapfuye ubuse none oya ntabwo nabyumva. Ntabwo mama yaba yapfuye ntabwo nabyemera ni ukuri. Oya ntabwo ari ibyo Anita, ni ukuri umwana mubi nsanze uri kumbeshya ni ukuri ntabwo nazakubeshya. Ntabwo ndi kukubeshya ihangane. Oya ntabwo nabyumva ni ukuri. Ntabwo ndi kukubeshya. Ahubwo ibyiza wagira ukuntu utegura kuko mu kanya harabaje abantu benshi. Oya ndabyemera mubonye mbabarira. Wapi ntabwo nabyumva ni ukuri. Shanita ibintu muri kumbwa ntabwo nabyemera pe. Reka mpamagare papa mwibarize ubwe. Wi papa, umeze ute? Neza buke buke mwana wanjye. None se ibintu numvishe nibyo? Mwana wanjye Shami rero ibintu wumvise nibyo. Ngo mama yapfuye? Mama wawe koko yapfuye, ubu ngubu tuvugana ubu turi kwa muganga, ubu umurambo uri muri morgue. What? Tugiye gushaka uburyo twajya gushyingura. Oya papa ntabwo bishoboka ni ukuri Yesu we. Ihangane mwana wanjye nuko nguko byagenze. Yesu we papa ntabwo bishoboka, none se ko muri kubyihutisha mwari se nkaza kumureba basi. None se mwana wanjye ko ibibazo ari uko nguko biza bikaza bitunguranye. Ihangane papa ntabwo bishoboka, ntabwo nabura mama ni ukuri mbabarira. Oya mama wawe nyine yapfuye nta kundi nyine byihanganire. Oya ntabwo ndi kubyumva papa, ntabwo ndi kubyumva ni ukuri. None se kuki uri kwihutisha kumushyingura? Byumve ni uko nguko byagenze kandi nyine twabyakiriye nawe ugomba kubyakira. Akumana si papa koko ndabigenza gute? Ihangane ihangane mwana wanjye nanjye uransigaranye nta kibazo uzangira. Ariko none se ikibazo mfite kuki uri kwihutisha kumushyingura wabaye uretse? None se turamubika ko ari muri morgue turabigenza gute? None se ubundi yishwe n'iki?